ariko mana isi ni imburabuturo, isi ni imburabuturo. Ariko ijambo rimwe natuye, wari uhagaze imbere yawe, Imana igira uko ibigenza, ahave mu izina rya Yesu. Kandi ndimo mvuga amagambo agara n'ubuhanuzi. Wari ukuri imbere, wari igishitsi, wari bariyeri, Imana ihamukure ikoresheje imbaraga zayo y'itegeko. Muntu wari wahagurukiye ubuzima bwawe, muntu wari washatse gucurika dosiye yawe, wari wibwiye yuko agiye kubizambya, Imana imwigize hirya ku ruhande. Ntabwo twatura nk'abapagani badakijijwe ngo tuvuge ngo Imana ngo imuhitane, oya. Ahubwo najye ku ruhande, ahubwo abona Imana ikugirira neza. Iminsi bakubariye ku isi warayirengeje nibarekeraho, iminsi bakubariye ku isi warayirengeje nibarekeraho. Nibareke Imana ikore, nibareke Imana nayisohoza amasezerano, nibareke Imana ikore, nibareke Imana nayisohoza amasezerano. Bakirisito tugana mu ijuru, muze dushikame kw'imiraba iri mu rugendo. Uhawe ikaze ku munsi ibibazo byo muri ubu buzima ntabwo birangira, bihindura isura, kimwe kikavaho hakaza ikindi. Ayirwa abatana nawe Yesu, akagendera mu ijambo ryawe, n'amakuba n'icamugongo bije byo ntabwo bizamuhindura, kuko umutima uba ufite ibanga ryo kurindwa no kurwanirwa. Igitabo cyo kubara ni igitabo cya kane mu bitabo bya Mose, cyangwa se ni igitabo cya kane mu bitabo bigize Tora. Iyo bavuze Tora baba bavuze ibitabo bitanu bya Mose, kuko nibyo bikubiyemo amategeko yose Abisiraheli bagenderaho na bugingo n'ubu. Duhere ku murongo wa mbere, aravuze ngo maze higira hafi abakobwa ba Selofehadi mwene Heferi wa Gileyadi wa Makiri wa Manase, bo mu muryango wa Manase, bo mu miryango ya Manase mwene Yosefu. Aya niyo mazina y'abakobwa ba Selofehadi: Mahira na Nowa na Hogira na Miruka na Tirusa. Bahagarara imbere ya Mose na Eliyazari umutambyi n'abatware n'iteraniro ryose ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Baravuga bati, data yapfiriye mu butayu, kandi ntiyari mu iteraniro ry'abiteranije kugomera Uwiteka bafatanije na Kora, ahubwo yapfanye ibyaha bye ubwe, kandi ntiyabyaye abahungu. Ni iki gikuza izina rya data mu muryango we? Nuko atabyaye umuhungu, uzaduhe gakondo muri bene wabo wa data. Mose ashyira Uwiteka urubanza rwabo. Uwiteka abwira Mose ati, abakobwa ba Selofehadi baburanye iby'ukuri, ntuzabure kubaha gakondo muri bene wabo wa se. Uzatume baragwa gakondo ya se, kandi ubwire Abisiraheli uti, umuntu napfa adasize abahungu, muzatume umukobwa we aragwa gakondo ye. Nadasiga umukobwa, muzahe bene se gakondo ye. Nadasiga bene se, muzahe
base wabo gakondo ye, nadasiga base wabo uzahe gakondo ye mwene wabo, urushaho kumuba bugufi mu muryango we, abe ari we uyenda. Iryo ribere Abisiraheli itegeko ritegeka uko baca imanza, uko Uwiteka yategetse Mose. Amen. Ni ijambo risobanuye ngo nta mpamvu yo kugukuzaho, uburenganzira burahari. Nta mpamvu. Usiko bavuze ati kuki bashaka kudukuzaho, mukadukuza ku rutonde rw'abantu nabo bafata gakondo. Murabisoma ago nkoresheje imvugo za zindi z'abanone, jiranditse bati muradukuzamo kubera iki mudukuza ku rutonde, kubera iki mutuvanaho. Ndashimira Imana yaduhaye ibyitegererezo. Aba bakobwa ni ikigereranyo cyiza cyo kujurira no kuburana uburenganzira. Imana ishimwe. Uziko cyambere bino bitabo bitanu bya Mose cyangwa se amategeko ya Mose yaradadiye ku rwego nta n'umuntu wari kuyaca ku ruhande. Amategeko nawe yavugaga ngo umuntu nasambana bamutera amabuye. Umuntu wenyine wayavuguruje bigakunda ni Yesu. Aho bamuzaniye umuntu wasambanye ngo baramuzana bari bati amategeko ya Mose yahawe n'Imana, urumva bahise bashyiramo akantu tina ya Mose ariko yahawe n'Imana. Ntabwo tubishidikanya, turabyemera, turanabizi Mose yahawe n'Imana. Biravuze ngo ni Imana ubwayo yatanze, niyo nyirayo. Avuga ko umuntu wese wasambanye agomba guterwa amabuye, agomba guterwa amabuye. None rero kwitegereje tubona uyu mugore yasambanye. Umva ukuntu ari abanyabwenge, bagaragazaga umugore wasambanye ariko ntibazana uwamusambanyije. Uzi uyu muntu ashaka kukurenganya, avuga ukuntu ari wowe kibazo ariko ntavuga uwakiguteye. Avuga ukuntu ugoranye udashobotse ariko ntarebe kabitera. Aragenda barabati dore yasambanye singuyu. Yesu arabareba aravuga ati ndabazi, ibyo mugiye gukora ndabizi. Ngo ahita yunama hasi arandika. Kongo yararebye asanga navuga ati ni mu mutera amabuye bazamushyiraho icyaha cyo kwica umuntu cyangwa gutanga itegeko ryo ko umuntu apfa akava mu isi. Vuga ati kandi iti nimbihakana bazashyiraho icyaha cyo guhakana amategeko ya Mose, kandi ndi umuyuda, kandi nta muyuda wari wemereye kuyakebakeba ngo yace iruhande iburyo cyangwa ibumoso. Ngo yandika hasi, ko yandika buri wese yasoma ibyo akiruka, ko yandika buri wese yabona ibyo agahunga, uko yandika buri wese yabona ibimushinja agahunga. Iryo jambo riranyuzuye numva nari kwaturaho. Imana ikoreshe inyandiko ikwirukanira abari bakugose, abari biteze kumwara kwawe. Imana ikoreshe inyandiko ibirukana umugenda, ibakubita umugenda. Tera haleluya. Ibirukana umugenda. Ntago bagendeye rimwe, bagiye isorongo, bateraniye ngo kumuhitana. Imana irabatatanya ibakubita umugenda. Imana ibirukane abari bahagurukiye kuzanga ubuzima bwawe. Imana ibirukane umugenda, Imana ibatatanye muri izo mbaraga zayo. Hanyuma Mana we mwaramubwira ati none se babandi bakuregaga bari hehe? Arambwira ati nanjye nago nzaho bagiye. Hari igihe ubona umbaye nk'umushumu kuwe mu muriro, nanjye ntabwo nzaho bagiye.
reka nguhanurire n'ukuri, hari igihe uzashaka ayo makuba yawe uyabure, hari igihe uzashaka ibyo byago bikugose ubibure, hari igihe uzavuga ngo nanjye ntabwo nzi uko byagenze, ntabwo mbizi. hari umuririmbyi wavuze ngo sinzi uko ubigenza, sinzi n'uko ubikora, icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana. hari abantu hari ukuntu ubikora wategeka bigatunga, hari ukuntu Imana ibigenza. Amen. aramubwira ngo genda, ntabwo nanjye nguciriye witeka, kandi ugende ntuzongere gukora icyaha ukundi. aramureka arataha. abari bamushinje nta nubwo tubona ahantu bagiye kujuririra, byarangiriye aho ngaho. kandi ubu ukuntu ari abanyamanyanga, nta nubwo babuze bati noneho basi ubwo udateye amabuye uriya mugore twabonye uwamusambanyije yamutere. reka da, wabona n'abamutereshaga amabuye n'uwamusambanyije yari abarimo. abantu bagaragaje uwasambanyijwe, ntibagaragaza uwamusambanyije. ariko mana, isi ni imburabuturo, isi ni imburabuturo. ariko ijambo rimwe natuye, wari uhagaze imbere yawe, Imana igira uko ibigenza, ahave mu izina rya Yesu. kandi ndimo mvuga amagambo angana n'ubuhanuzi. wari ukuri imbere, wari igishitsi, wari bariyeri, Imana ihamukure ikoresheje imbaraga zayo y'itegeko. muntu wari wahagurukiye ubuzima bwawe, muntu wari washatse gucurika dosiye yawe, wari wibwiye yuko agiye kubizambya, Imana imwigize hirya ku ruhande. ntabwo twatura nk'abapagani badakijijwe ngo tuvuge ngo Imana ngo imuhitane, oya. ahubwo najye ku ruhande, ahubwo abona Imana ikugirira neza. iminsi bakubariye ku isi warayirengeje nibarekeraho, iminsi bakubariye ku isi warayirengeje nibarekeraho. nibareke Imana ikore, nibareke Imana nayisohoza amasezerano, nibareke Imana ikore, nibareke Imana nayisohoza amasezerano. nibajye ku ruhande, Imana yawe ikore bahari, ahubwo bazagufashe kuyishima. bundi mwe kuki mukunda gusenga nabi ngo ngewe ngo Mana ngo bapfe? oya, babeho ahubwo babone ineza y'Imana, bazamenye yuko mu ijuru hari Imana. haleluya, haleluya. babone kugira neza, babone amaboko, bamenye ko iyo twiringiye ishobora byose, bamenye yuko na nyuma ya zeri igikora imirimo. imibare yayo itandukanye n'iy'abantu, bamenye ko itareba aho tureba, Imana ireba aho tutareba. Imana ikora ibyo tudashoboye, Imana yumva ibyo tutumva, Imana izi ibizaba ejo, Imana ibizakubaho umwaka utaha irabizi, Imana izi ubuzima bwawe. Imana niyo igufite, niyo ifite ibiganza byo kukurengera. Imana ishimwe. sengesho ntukayasenge yo kuvanga abantu ngo hoya hoya. nigeze mbona umuntu ari gusenga avuga ngo runaka, ngo dore ngo runaka, ariko nabonaga menya ari nk'agakomedi bakinaga ngo Mana ngo ituye hano haruguru ngo kwa runaka, ngo noneho ngo runaka araturembeje, ngo none ngo ndamusengeye ngo atembere, ngo akitakite, ngo ariko ngo agere isaramabira, ngo ariko ngo ntazaharenge, ngo azageyo, ngo ho nazayeyo, ngo ntago ari kure, ngo azagere. Kankubwire, none asenga ujye ubwira Imana ngo n'uyu muntu ubikora Mana ntazajye kure ku buryo atazabona imirimo yawe. azabona imirimo yawe, nibura bizamutera kwihana, nibura bizamutere guhinduka, nibura bizamutere kumenya yuko hejuru y'imbaraga yakoresheje hari izindi mbaraga zihari. Turimo turajyana. ese wowe urirukana umuntu ngo apfe utabyaye, hanyuma namara gupfa ubyare,
ahubwo Imana yamwigije mu buzima bwawe, ahubwo ukazabyara areba, impundu zikazavuga hari. So umuntu aragufunga umunwa ngo nturye, akawufunga akawutadira, nawe uti ndamukubisa apfe. Ntabwo ari uko basenga. Bwira Imana ngo mushyire hariya ku ruhande, ahubwo mu buryo nge ry'ifi n'ifiriti areba, kandi unagambirire neza uti nzanamuhaho, niba ni mu muhanda ntwaye nzamuha rifuti. Gambirire neza. Abantu b'Imana nuko babaho. Je mwiga kuzuka nta nzigo. Yesu yazutse nta nzigo. Haleluya, haleluya. Ntabwo yigeze azukana inzigo. Kindi kandi ushaka kugira ngo ubohoke neza, wiga kubabarira Sawuli na Sawuline batagusabye imbabazi. Sawuli na Sawuline bawe ukababarira, ukamenya gusubizaho gutwi kwa Maruko kandi yari afite inkota igukata. Kabati Maruko niyibereho nubwo yari ari kumpiga, ugasubizaho gutwi kwe ni kujeho. Maruko muramuzi? Ni wa muhungu w'umugaragu waje mu gitero mu bambere bari baje gufata Yesu. Yari ari kwisonga, agira ibyagahura n'umunyakamera witwa Petero, nawe wari tarihura n'umwuka wera. Abaravuze ati sha uyu ni data buje yanga buri myaka 3 n'amezi 6, wowe nta sahani yawe nzi, nta gakombe kawe k'icyayi nzi, ndagukata ibindi bizaze. Kandi mumwibuka yuko Yesu yaravuze ngo umuntu wese yishakira inkota. Petero ati ngiye mfite ebyiri, ntago njya gucurisha, ndazifite hafa. Kumva rero yari umuntu udasanzwe. Bra Petero abantu baramusuzugura, ariko ngiye ndamwemera ko Petero ntabwo abura byose. Wowe hari igihe tugushakira mu banyamwuka tukakubura, no mu banyamubiri tukakubura. Niba gira ahantu hagarara tumenye aho tukushakira. Petero we rero hose yarabikabyaga cyane, akiri umunyamubiri yarabikabyaga. Yaramubwiye ati mva nkubwize ukuri, ntabwo rwose ntabwo bazakuntwara ndeba. Ndati hoya Pete, inkoko itarabika uzaba unyihakanye ndava tiburetse sinzabikwereka. Yaramwihakanye aranababara, akajya arenga arabati ntacyo nubwo bimeze gutyo akajya. Kandi uwo munsi nibwo Petero yakoze ikoze. Yaraje n'ubukana bwinshi ahita kata ugutwi, aragukata kugwa hasi. Kukigwa Yesu aragutoragura aramubwira ati subiza inkota mu rwubati, kuko urugamba turi kurwana ntabwo ari urw'umubiri. Petero aravuga ati noneho rero ndumva bigivanze, nari ndimo nkoresha izo mfite, none izo ngewe uri kusaba ntazo mfite. Ubwo rero ubwo nagusezeranyije kutaguta, urajya urenga mpinguka. Uyu mugabo ni umuhanga, ntabwo yigeze ava mu isezerano, muzamurebe. Yego harya yamwihakanaga, yari yamukurikiye. Abandi se bari hehe ko tuba bari 12, abandi mubabona hehe? Hari abamubona? Ariko yaravuze ati ntacyo, jewe isi umubiri nari mfite zari zo gukata amatwi, nari no gukerera n'amajosi. None rero ubwo wanze none se sizo yari afite? Hari umwuka waragiraga se? Yari atarawuhabwa. Aravuga ati ndakoresha izo afite. Sha urasugira ngo umuntu agenda n'inkota atarayize kuyikoresha. Yarabizi bati narabiyize kuyicanga, ndabizi ndi buyicanga 2 3 nimba kata abandi baregerayo. We nuko yabyumvaga, yaravuga ati nta wagukoraho mari. Bra yari yariyemeye. Yesu akamurebera mu mubiri abatisha, wowe n'umubiri gusa, cyo turwana ntubizi. Hari abantu rero bakubwira ati tukuri inyuma pastor, ari umubiri gusa. Ati nta cyagukoraho, kandi urugamba uri kurwana n'urw'umwuka. Abo rero bameze nk'aba Petero, bagukata ureba, bagukata. Ahita atora kwa gutwi araterura, ashibijeho. Petero aravuga ati nijose nindi kata, ararisubizaho. Ukuboko ningukata aragusubizaho. Kandi abo ndi bukata amaherezo ngiye bari bunkate, kuko ntago ndi bukate 2 ngo banyorohere. Maruko we yamaze kumva kugiyeho ariruka, aravuga ati ntago ngoma muri uru rugamba. Hagiyeho cyenda bati arankase yaremwe mu bigishwa be yari imigati imyaka 3, none aracyakata amatwi. Hari abari imigati imyaka igana gutyo bakiyakata na bugingo. Mbega inkuru itangaje. Maruko yagiye avuza induru, yaraguciye yarakomaze sha, ariko uriya muntu n'umunyembaraga nubwo mutabyemera. Maruko ntabwo yagarutse, yarirutse hagendaho. Mu kanya gato Yesu asigara mu rugamba. Petero yararebaga. Mwibuke ko Yesu ubwa mbere yarabashije bikubita hasi bose, murabyibutse? Yarabaje ngo murashaka bati ni Yesu Kristo w'i Nazareti. Aravuga ngo ninjye, akivuga baragwa.
yari umunyembaraga mana, mbega imbaraga we. Ariko Imana yaduhaye imbaraga, Imana yaduhaye imbaraga koko Feregi, Imana yaduhaye imbaraga. Mama ati Imana yaduhaye imbaraga koko Claude, Imana yaduhaye imbaraga mana we, Imana yaduhaye imbaraga. Byonyine yarababwiye ngo ninjye, bahita bagwa igihumure bikubita hasi, nta rindi jambo yavuze. Arongera abivuga baragwa. Shora ya gatatu arabwira ngo nimukore icyabazanye. Aba yikuyeho bwa bubasha, mbega umwami, mbega umutware. Aba yikuyeho bwa butware. Ubundi yaguma gutyo ntago bari kumufata, ntago byari gukunda, byari byamaze kuyoberana. Arabwira ngo nimukore icyabazanye, bahita bashobora kumufata. Nabo ntago bumva, niyo mpamvu bavuga ngo amatwari mu rupfu ntiyumva. Ibaze umuntu uri kujya kumufata ukagwa, rimwe uraguye, kabiri uraguye, ishora ya gatatu arakubwira ngo kora icyakuzanye, noneho ugiye kumukoraho biremeye, ubwo ugahita uwo muntu ntumutinyira. Ariko bari abantu ntibari boroshye. Niwe rero wenyine wakuyeho itegeko rya Mose, birakunda. Hanyuma hazaho ati genda nta rubanza nguciriye, umugore aba amahoro. Aya mategeko ya Mose rero bose bari bayazi, bose barayubahaga, ntawe yacaga iburyo cyangwa ibumoso, yari ameze gutya. Mwibutse ko itegeko ryo gutera amabuye mu Bisiraheli ryari rikomeye, ryari ryarahannye abantu benshi. Mbibutse ko ryari ryarahannye abantu benshi mbere kuwitwa Akani. Yagiye ku rugamba, yari umusirikare mwiza, ngo ariko ngo afata ibintu arabinyaga, kandi ngo itegeko ryababwiraga ngo nta muntu wemerewe gusahura. Ngo bukeye bagiye kurwana bararaswa, barakubitwa. Bene Serofehadi baravuga batariko iteraniro ryarwanyije Mose n'Uwiteka, data yaribayemo. Bati hoya, harya data yapfuye ati. Ubu twinjiye mu kintu gikomeye. Harya data umubya yapfuye ati. Iyo nicyo bita self evaluation cyangwa se self assessment, kwisubiramo. Harya ibimbaho bifite iyihe soko? Hari igihe ujya kumukomijwe aravuga ati ni karande y'iwanyu. Harya data yapfuye ati. Barabanza barabikurura. Bati data yishwe n'ibyaha bye, yishwe n'indwara ze n'ibibazo bye ku giti cye. Okay, none se ikidukuza ku rutonde rw'abantu bahabwa gakondo mu Bisiraheli ni ikihe? Basanga ntacyo. Niba data atararwanyije Mose n'Imana, data agapfana ibyaha bye, biradukurikirana gute? Reka nkubwire, niba bene wanyu bararaguje bagaterekera, ukaba warageze kwa Yesu utanga agakiza akabohora, izo mbaraga zabo zigukurikirana gute? Baratangira rero bati ntago tubyemeye, turabyanze, ntago tubyemeye, ntabwo tubyemeye, turabyanze. Barabanza babyicagingamo. Ubundi rero niba mutari mubizi, kugira ngo Imana irambirwe ibintu, nawe nuko ubanza kubirambirwa. Kugira ngo ikintu cyawe cyangwa icyifuzo cyawe kizamukane umwete, ni imbaraga nawe ugitiza, ni umurindi ugitiza. Ababembe bane ngo bari barabashyize inyuma y'umurwa, bati muzapfira aho ngaho, n'ubundi mwarabembye, natwe inzara iri kuturiramo ihandi imbere, twaragoswe, abantu bari kurya ibihanga by'indogobe, abandi bari kurya amahurunguru y'inuma. Nta kintu gihari, ariko kupfana n'ababembe ntacyo bimaze. Ngo nabo babajugunye inyuma y'umurwa, ngo bahageze barareba bati ariko ubundi bariya Abasiriya nubwo ari abanyamahanga, ariko bafite ibiryo, batugote, abantu tugotanywe batujugunye, niturangiza natwe tugumane nabo. Barabatuva rero, ari ukujya mu Basiriya ni ugupfa, no kuguma hano inyuma y'umurwa ni ugupfa. Tugende, nta buzima budapfa. Babashoye amaguru, bagishoramo amaguru,
ngo Imana ireba icyemezo bafashe, icyo bita ya yindi nakubwiye ngo ni self decision, cya cyemezo uba wafashe. Barabati kuguma hano gupfa no kujya hariya no gupfa, niba twice batwice n'ubundi ntakurama kudapfa, gupfa nawe byishe n'ubundi. Hahaguruka ngo bagitera intambwe, Imana ibatiza umurindi, iko Bibiliya ivuga. Imana ikireba intambwe ngo ihita ishyiramo umurindi, batera ishyiramo umurindi, pi gikubita pi. Abasiriya bati karabaye, tiko numva baduteye, tabo bantu bavuye he, tiko twumva abantu ayo magare avuye he, ayo mafarashi avuye he. Imana ikeneye kutera intambwe ubundi ikagutiza umurindi. Imana ikeneye kuhaguruka ubundi igakorana nawe. Imana ikeneye ko wizera ikagusohoreza isezerano. Tera haleluya. Imana ikeneye iyo ntambwe yawe ugomba gutera muri ibi bintu. Tera intambwe gusa ubundi itiza ishyiramo umurindi, ariko Imana igutiza umurindi mu izina rya Yesu. Imana ikumbera umurindi muri icyo gitekerezo, ishyiramo umurindi. Inkunga y'Imana ikugereho, inkunga y'Imana ikugereho. Haleluya. Neza birakomera, birakomera, birakomera. Ngo barahunga, banahunga n'ibintu ibindi bagenda babituma ugenda, bariruka barahunga. Abahungu bagezeyo basanga ibihiye bya mbere, bati maze tubaze turye. Buriya cyangwa ubwire ntago ndabona umuntu ujya gucuruza atarabanza guhaga. Arabanza ngo bararya batari kose ngo tugiye kurya twenyine. Bene wacu bo nibaza kwicwa n'inzara ko tuzi ko bazi ko bakigoswe, ngo birukanyira kubabwira. Utwaye imineke, utwaye amaronjo, utwaye ibinyomoro, utwaye matunda, utwaye pome, utwaye watermelon, ngo baragenda. Muzi igitangaje cyambabaje, uzi ko abantu bari babashyize inyuma y'umurwa, baba benze ngo nababembe, babonye bahingukanye ibiryo, ugira ngo barabanernye se? Reka da, ikibembe cyajyanye n'inzara. Inzara bundi bega ikintu bakunenera ni ikintu cyuko nta kantu ufite kabonetse, nta nta muntu wakunena. Reka bajya banaguhanagura. Tera intambwe uzi ko muzacunge, ntabwo bongeye no kubashyira inyuma y'umurwa. None se ibiryo bariye byakizaga ibibembe? Ariko kuko bazanye inkuru nziza, ngo barabwira ati twabonye inkuru, twabonye ibiryo, bahita babwira ati kandi dore nimuhanze muryeho murebe twabizanye. Bahita bati abantu batuzaniye inkuru nziza, barabafashe babafata neza. Ntabwo tubona suite niba barabagororeye ngo cyangwa bigende gute, ariko abantu bakishije igihugu byanga bikunda baragororewe. Twebwe rero dufite isezerano rivuga ngo abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibanyumva bari mu isi nanjye ndi mu ijuru, bakantabaza bakanakira, nzabumva ndi mu ijuru, nzabumva nindagiza amababarira igicumuro kabiri mbakirize. Imbaraga zawe zigomba gukiza, zigomba gukiza wowe, zigomba gukiza abanyarwanda, zigomba gukiza itorero, zigomba gukiza umuryango wawe. Unyumvisha tere haleluya. Ndafashishwe. Bene Serofahadi abakobwa ngo baragenda uko bangana, bahuza inama, parabati no turabihaza. Bundi banza wicagingemo imbaraga zo kubihaga, ubyange ubwa ngo wambaraga biwe, wagasuzugura kabazimuwe, yewe wamwuka biwe, yewe wasoko irurawe, yewe ndakunanije, ndaguhaze. Imana ibishireho iherezo mu izina rya Yesu. Noneho ngo bajya inama bati tugende. Mbega abana beza we, mbega abakobwa beza we, wabamana none uyu munsi nanjye nabagororera. Bahaguruka bahuje umutima baragenda. Naho abanone iyo usenze cyane umuntu ahita avangura akabya, washyiramo keke ngo waravangiwe, wamubwira ngo mujyane akaguca inyuma, wavuga iby'Imana ivuze akabibwira n'abatazi gusenga, batazi n'Imana ibyo ari byivuga. Umuntu wese akwiye kumenya aho ahagaze, akamenya nuko yitwara. Kandi mu bintu biri kugenda bitwambura credibility, ubwo ndayitangukira credibility.
katuvuge ubudahangarwa basi mu bintu birimo byambura abantu b'Imana ubudahangarwa harimo no kudahuza umutima, harimo no kutamenya aho umuntu akorera, aho umuntu avugira, aho umuntu asengera, aho umuntu yaturira, aho umuntu nibyo biri ku isonga. Niyo mpamvu duhura n'abantu umuntu akaza atitira avanga adondobekanya ibintu avuga ngo shara abaganda ramena itasi paracetamol amodiyakine agateranya ibyo bintu by'ibinini byose n'ibitasi yarangiza akakubwira nawe ukavangira avuze. Harimo no kutamenya umwanya urimo. Shara abaganda ramena itasi paracetamol ibyo bintu bigatuma nawe uva mu mwanya kwirukanka akubwiye ngo hangiza ukamushyira imbere imbere kandi ubona nawe ubwa yayoboye ibyarimo. Umushobora kugusengera akubwira ngo ntujye mu kazi kandi cyambere ntabwo azi amahame y'akazi, hazi ko iyo usibye akazi bakwandikira domande. No, tantu umuhanuzi ariko sinjye nemera umuntu niba ibintu uri umuhanuzi utaragira ubwenge ngo bukumenyeshe kumenya uwo muri kumwe ubwenge arimo, imibare arimo, ikikira arimo, umenye uko mubana n'uko umugira inama. Inama utanga ziri munsi yize ziramumarira iki? Ubu ngewe wanyambika pampa nkayemera? Ndimo nkubaza wanyambika pamperisi z'abana nkazemera? Kuki mwemera abantu babambika pampa muri abantu bakuru? Niba ntayiyambika wowe wayanyambika se? Cyewe niba ntayiyambika ntabwo wayinyambika ntayemera se? Akubwira ni hari abahinja n'ababebe bayigenewe, izindi z'abakuru zihabwa abarwayi kandi nabwo bitewe n'indwara barwaye. Ntabwo nabyemera. Numva nifuza ko umurokore aba strong, uba uri mature, ukuze, ukaba ku rwego n'ukurebye abona kuri umusirikare wa Yesu. Bitari yandirimbo ntuzongere kwirimba ngo turabasirikare, ujye tubate turabasivire beshi. Cy'umusirikare ubishyira hasi. Kumusirikari mwendo ni mwendo, haraka ni haraka, simamo ni simamo, kulia ni kulia, kushoto ni kushoto, jeuka ni jeuka, mbele ni mbele, nyuma ni nyuma. Oda ni oda. Mu gisirikare niko bigenda, ibintu byo kuzana ibintu byo kumangamanga ntabwo bibamo mu gisirikare. Mu gisirikare ukora icyo bavuze. None wowe umusirikare wa Yesu utajya umenya imibare, utajya umenya aho bugeze, burira ntubimenye ko bwije bwaca ntubimenye, inyoni ziravuga ntubimenye, isi gaca amarenga ntubimenye, uteye ute? Icyo gice cy'indirimbo ntuzakiririmbe mu gihe utaratunganya ibyo bucihoreye, ntabwo ari icyawe, ntabwo wagishobora. Umusirikare wa Yesu ntabaho, ni umuntu udasanzwe, ni umuntu Imana iha amakuru. Kandi reka nkubwire umusirikare wa Yesu yarusha no kuneka uw'inaha kuko ahabwa amakuru y'ijwi. Muzasomera Isa, muzasanga ngo inama zarateranaga mu Basiriya ngo bakavuga ngo dutere Isiraheli, bavuga ngo tubitere. Elisa agahita agenda. Elisa ntabwo tubona ko yahawe akazi ko kuneka, ahubwo kubera ko ari umukozi w'Imana agahita abwira umwami ati mwami nyagasani, ati dore igitero kigiye guturuka hano kandi kizanyura ibunaka. Bajya kubona bakabona nibyo koko. Reka nimureke banatumerere nabi batubwira ati mubibike, twatakaje credibility. Uravuga ibintu ntibinasohore, kavuga yuko umuntu ngo abayeho akaba arapfuye. Baravuga ngo nta mpamvu ituma twebwe badukuzaho. Mose tukuzanira urubanza rwacu nguru, warubonye? Mose ngo ararubona. Mose aravuga ati none se ko ari nge wari waravuze ko abantu bose badafite abahungu batazahabwa gakondo ndabigiranye? Karamubwira bati none se ko papa yazize ibyaha bye kugeza tukugambanira batakurwanyije? Ntabwo arimo. Mose aravuga ati nibyo bana banjye ntabwo arimo, ariko muri abakobwa. Baramubwira bati uri umukozi w'Imana niwemere badukuzaho. Buriya kandi hari bene wabo bavuga bati umugabane wabo nawe turawujyana. Bariya ni abakobwa. Ukuntu mu byago byawe hari abandi baba bari gukoreramo ibirori baserebura bavuga batave ku isoko turijyemo twenyine, bavuga bati n'ubundi yatubyigaga, kandi wareba ugasanga n'ubundi ntiwababyigaga. Uzi ko hari umuntu akubwira, uzi ko umuntu akurwanyiriza mu cyumba wararagamo ukagira ngo ararara mu byumba bibiri. Muzanyereke umuntu urara mu byumba bibiri abaho se? Arara muri kimwe. Uzi ko umuntu akurwanyiriza ku ntebe agashaka kugira ngo yicare ku ntebe yawe niye, kandi bidashoboka. Umuntu yicara ku ntebe imwe, iyo bakuzamuye uva ku yo wari uri ukajya ku yindi. Nta muntu wicara ku ntebe ebyiri icyarimwe.
neza. Abakobwa bashyiramo umwete. Mose nawe ngo biramuyobera, aravuga ati ariko nta kibazo, reka njye kubabariza Imana. Waragenda ajyana urubanza imbere y'Uwiteka, aravuga ati mbonye abakobwa baburanye uburenganzira, mbonye abakobwa bavuze ngo barahohotewe, ndabonye akirivuga. Imana yabango Mose bene Selofehadi, aba bakobwa ntimubakuzeho, ntimubahe uburenganzira, ntimubime amahirwe, ntimutume babura gakondo, bakwiriye umugabane, nabo ni abana ba Aburahamu. Imana ishimwe. Uru rubanza rwari rukaze. Mose ahita abaha uburenganzira. Reka nkubwire, ufite icyo uburana, ufite icyo urekarama, urumva ufite ukuri. Hari n'ababurana ibinyoma. Hari umurindi yavuze ngo nawe usenga kina, ngo kandi ukandagira usenga, ngo ntabwo ajya ahonyora. Ngo ababurana ari babiri, ngo umwe ngo abayigiza nkana. Dusenge. Imana iburana urubanza rwawe, Imana iburana ubuzima bwawe, Imana iburana agaciro kawe, Imana iburane mu rugo rwawe, Imana iburane kuri abo bana, Imana iburane aho bari bagiye kujyana bunyago, Imana iburane bashakaga gutwara ibyawe, Imana iburane bitambitse umugisha wawe, Imana iburane imbere y'ibyo bitero, Imana iburizemo izo nama z'abazima, Imana ikoze isoni dayimoni, Imana ikangara icyo gicu, izo nama n'abadayimoni batsindwe, ijuru ryitangure ku buzima bwawe, Uwiteka kurengere. No serebande santoria bakaria shabazande ketitade. Nduvara abantu Imana igiye gutabara, tuvara abantu Imana igiye guha uburenganzira, tuvara abantu Imana ibohoye iminyururu, tuvara imigozi ikuweho. Hari amategeko y'abadayimoni ataye agaciro uyu munsi, ijuru rikigaragaza. Imana igiye kuhagarara yonyine, Imana irayahagarara yonyine, kuko ari yize ukuri, niyize uko ibyono by'ibyo bintu byagenze, ni nayo igiye kubikemura. Dusenge, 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 dusenge. Desandore gayi jandesto ebaye. Imana niyo igiye kubahagarara, Imana niyo izi uko byagenze, Imana niyo igiye kurwana urwo rugamba, Imana niyo iri buguha ayo mahirwe, Imana niyo iri bugusubiza ubwo burenganzira, Imana niyo iri buguha ako gaciro, Imana niyo ibushyiraho iyo nzira, Imana niyo iratuma impundu zivuga, Imana niyo irema impundu, Imana niyo irema urubyaro mu nda y'utabyara, Imana niyo itanga uburenganzira, Imana niyo yubaka ingo, Imana niyo igarura amahoro, Imana niyo itanga urushaka, Imana niyo itanga akazi, Imana niyo ihira ibiganza, Imana niyo ivumura uwavumwe, Imana niyo igamuruza imigambi y'abagambiriye nabi, Imana niyo ikuraho akagambane. Imana hosakadiya bahazibayi. Rugo rubanza ruzanyira Imana. Wageze imbere y'Imana idatsindwa, wageze imbere y'Imana iruta abantu, wageze imbere y'Imana yumva. Ashake kapasi. Urwo rubanza rw'ibyo bintu bagutega, urwo rubanza rw'ibyo bintu bagutongera, urwo rubanza rw'ayo marozi, urwo rubanza rw'abo bantu biyoberanya, urwo rubanza rw'abo bapfumu, urwo rubanza rw'inzandiko, urwo rubanza rw'uburiganya wakorewe, Imana igiye kuruburana. Imana igiye kuruburana. Ndimo nkubwira ngo igiye kuruburana. Serebande done ya datatia eva se kodinde bale kotingini makota ibe hai aza kotinge neme kopa sine more be deva sikandode geyahama izimai zano pasike dedo bere pando hobai. Imana igiye kurwana iyo ntambara yawe, Imana igiye gukoma mu nkokora, Imana igiye kwirukana izo nama, Imana igiye kurwana urwo rugamba, Imana igiye guhagarara nawe, Imana igiye kukuvumura uwo muvumo w'ubusa, Imana igiye guhumandira ibiganza byawe. Iyo mitego bateze, urwo rugamba tugiye kururwana dukoresheje isengesho. Wibutse ko isengesho ntaho ritinjira, ntaho ritagera, ntaho ridakora, ntaho ritavuga. Isengesho rivuga utavuga, isengesho rigora udakora, rigenda utagenda, rigera utagera. Fola de guy pasi de hova. Ibyo abantu batakwemerera Imana irabikwemerera, amahirwe bataguha Imana irayaguha, aho utagezwe n'abantu Imana irahakugeza. Ubuzima bwawe buzwi n'Imana, ibyo uri kurwana nabyo Imana irabizi, intambara zawe Imana irazizi, uko byatangiye irabizi. Hari ikintu ugiye gukora. Leta sokita foba haizima. Nubwo ufite abo mwegeranye bakurusha imbaraga, bagusunika, bakwigizayo, bitwaje ko bakurusha amaboko, Imana igiye guhagarara nawe kugira ngo ikamye iyo soko nawe ugira agaciro. Dusenge, dusenge,